Umva man, hano hari ikibebi nere, ewa ariko ni amakabya igisista. ndayazi. Wagiye ureka Aha ngaha cyangwa abakobwa b'inzobe. Ndabizi amagambo yawe. Reka nze nkomange, hanyuma urebe araza mbese n'umutima we wose. Turi mwavuganye. Si ukungwamo gusa, ari bumve n'iki. Gira nyemeza, nyemeza, ubundi wanzaniye iki? Nyemeza, nyemeza. Ubwo se gukomanga ku bakire, ngewe ku bipangu ngewe ubu Ubundi bwa mbere ukomanze. Reka uze umurebe soma rero. Uhari si nguyu? Se ni ubu bitabyanyu ushaka? Muraho. Aho murahoze, ubwo ibyo ni ibiki muvuga? Murashaka iki? Nyine. Wanzanye. Se si we warumbwiye ngo tuze hano? Murashaka iki we? Nuse wibagize ibyo wambwiraga? Njye se niba nari nkubwiye ngo tuze gusaba hano amazi kuko numvaga inyota inyishe Murashaka iki? Nyine turasaba amazi yo kunywa. Ni amazi, ariko ni amazi. Rwose ni amazi. Muceceke we. Juju, Juju, vaya hano, zana amazi aho ngaho, zana amazi. Zana Hano amazi. hari ahantu hakeneye amazi. Umva mbabwire, reka nkazanira amazi, urumva utuze munywe amazi. Ariko we Juju, wakihutanye ayo mazi. Naje bro. Zana sha, uza hano, ugire hano we, munywe vuba. Uzane ibikombe byanjye, jyana ibyo bikombe mu rugo, hanyuma uzane mwicare hano, icara hano. Ariko basha, reka mbabwire. Ako ubundi uru rugo murareba mukabona mwebwe n'izo mwe, ako ubundi shayi wanyu haba umuco, ubundi wanyu mujya murya Na ubwanwa uri. Ariko Reka n'iki cyanzanye. Okay, sawa. N'iki cyanzanye. Okay, aka ngaka gaciyemo, ariko munyihanganire, urumva ubundi ugenda umwana mwiza, ariko ndabona mutajya munarya mwaye mushonje. Kanze mbakora akantu keza cyane, mwe muretse gato, ndaje, nta kibazo, ndaje mbafashe. Uramubonye? Okay, sawa. Nakubwira agiye kumuzana da. Ariko rero kambabwire. Chérie. Mbabwire, mbabarira, mbabarira, mbabarira. Ndakubonye. Brother wanjye ari umugome. Brother wanjye ni umugome, mwambabariye. Urabizi ko nkwemera. Mbabarira, mbabarira. Wagiye.